Zimeze se urabona ameze gute? Ako nawe wajya ureka amahane yawe. Ibyo bihubwira ni ibiki? Dore nk'ubu umuntu aba agiramukiye mu gitondo ukazana amahane. Amahane? Si uri kuzana amahane mu bihe. Mani wowe ntuzamenye. Kandi ujye unyumve ubundi ubu nakuzaniye iki? Iki? Barambwiraga gushaka nyiri muto ubundi nakuze ngo ugire uti. Umva iyi mitungo ni iyanjye ko yera. Ariko aka ni akagaye. Njyewe navunikiye imitungo yanjye nkiri mutoya, papa aranapfa aranayinsigira none wowe ushaka kuyitwara gutyo gusa. Wivuga ngo kuyitwara gusa abagore bose muzanye barazanye umugore muzirimo. Yego ye. Yego ye akaraye. Iki? Umva. Umva. Waretse ugambabarira, waretse kuko nkugize no kumva. Ariko uragembye, reka nkubwire udatuma none nza guhamagara abasekirite nkanagusura bakanagutwara. Njyewe Mutesi. Abo wowe batakumva kumva bakakujyana akanya. Gusa ubundi wabona umugabo nkawe warakoze wibicyo ikintu si yawe ni yanjye. Ngo ni iyawe twarasezeranye ubwo. Twarasezeranye. Okay, mbwira tubikore no ntangwereke. Mbwira tubikore no ntangwereke. Kandi bambwiye ko iwanyu umuroga. Ubasa uyambabarira. Mbwira tubikore no ntangwereke. Umusore hara cyangwa ugire umuzamu. Oya sheri nukuri ntabwo wabinkora. Imitungo yanjye navunikiye papa yananse igihe ushaka kugira ngo ugire umuzamu. Kabije. Uzi ko nakubitana kwazo. Ukubitanira. Undi muza kuri kimere y'isaba. Kandi Moyize. Umva igura miliyoni 3 urazishyura. Urazishyura. Iki se? Umva. Ndakwiye. Ako se kabo uba ahantu njyanye ni he koko? Yewe aho nakubwiye hasi. Kwa kakabari. Ubu ngubu ufite amafaranga. Ariko se ufite ikibazo. Amakuru ya Ngunda urayafite? Ngunda? Ni amakuru ya Ngunda ngenzi. Ikibazo cyo mu bwonko. Akoze ko ndeba utangiye gusinda tutaragera aho tujya kabo wambabariye. Sinasinze. Ubu ngiye gukora ikintu bita kunywa. Igihekane nywa. Ubu nicyo ngiye gukora. Ahubwo ndabona watangiye gusinda mbere y'inzoga. Turavanga n'ikindi bita igihekane. Ijya. Turarya iki? Sha cyakora unemo kabo. Ndaje nkutemo. Turanywa iki? Turanywa iki? Njye ntabwo nywa inzoga urabizi ndanywa fanta. Tayari. Cyangwa ungurire hafi. Agakesi si wakabasha? Agakesi? Ka fanta reka noneho ya sawa nyine. Ahubwo zirangurura gusha ubwo baguha amafaranga angahe? Ingurube bampaye amafaranga 1000 nakuyemo ayiwantwaye 23. 23? 23 ni kwivugishwa ngo agakazinga agakazi. 26 aragura ikaziye. Kabo wagiye ureka kwiyemera. Umva tugende. We tugende urebe. Kabo nutangurira ngiye turapfa ubusa. Nkubwire mwana wa mama. Ukumva? Humura ugira ikibazo. Mama se basi uramuhangahe? Mama nta kintu twavugana bro. Wapi? Kabo naguma bageza nibitika by'ingurube akabiyiha. Wapi man? Mama urumva soze ko mwaka utahari ikintu yambeshye se. Yakubeshye se iki? Bro uziko ntabwo nanabikubwiye. Ako nzahubwo twigendere. Tugenda ko njye nabona atangiye gusinda mbere y'inzoga. Oya ntabwo ari ugusinda. Ndaje nkutemo. Tugire nte unemo. Unemo. Kabo nutanamo ndaguta mu ruzi. Yego nasinze mbere yo kunywa. Ni ibyishimo bro. Mana yanjye. Kabo wambabariye tugataha kuko. Wambabariye kuko tugataha. Kabo ntabwo uri kumuranya ngo ntabwo wasinze. Ntabwo urasize. Nubu haza ukomeye. Uriribire. Kabo ntabwo nzongera kugendana nawe. Uriribire yewe ubirwe. Remba suririmbe. Urowe nk'inzoga. Urakomere kubwuga. Dore intega zawe turushe kuyoboka. Kabo wambabariye tugataha. Ufashe uyu mujama. Ufite ikibazo mu bwonko. Ngo yewe nasize nkaho arizo waziguriye. None se reka nkubwire ingurube wagurishije. Ndaba ndumva ukuntu uri buvuge amafaranga yose wayanywereye nta n'ico umusigaranye. Ariko iyo ngurube nagurishije ni iya swa ni iya nyoko. Ni iyawe ariko mama se uramusobanurira. Mama twimihiri. Nta kibazo. Gusa singusiga haguruka tugende Kabo mbabarira. Kamama twiki. Kamama twiki. Ibyo uri kwivugisha n'ay'inzoga. Cyakwa simubeshye barakumanika none umva. Ikibazo na Yesu yabarikiwe abariswe renda bari Kabo. Sabena Badutahe Kabo. Kabo. Badutahe. Kabo. Kabo wa gangu na tugende. Kabo watse tugataha. Reka tubyoroshye. Reka tubyoroshye. Gaho mbwira. Tubyoroshye. Tubyoroshye. Nyine mbwira tugende. Kabo wagabanyije inzoga. Tubyoroshye. Kabo wagabanyije inzoga. Tubyoroshye. Dutahe. Gaho tugende. Aho cyashyara ushibuke. Cyashyara ushibuke. Ariko irarugira n'ubusinzi birangana. Gaho tugende. Nta kibazo tubishyire ku gipimo tuzarabikamba aho izatuga. Kabo wambabariye tugataha. Dushyire kure turebe. Uri umuvandimwe cyangwa uri cyangwa ureke ugwe muri nyango. Ngaho bagira ngo rero ngo ntabwo wasinze uri kwihagarara. Tugere. Kabo iyo uza kuba utari umuvandimwe wanjye simba najyanye nawe mba nanagutaye no mu nzira. Nonjije gusa. Sisi iki kandi quartier yacu isigaye yaranutse hejuru yawe. Tere kandi ujye unyumvira mwoka gira Imana. Amaze kuhanyara. Babeshyera abana ba quartier ngo nibo bahanyara kandi abantu bisaza nkamwe mwaba ariko wababariye koko. Mubabarira ibiki? Umusore nkawe uri kuzana ubwanwa nawe kunyara muri quartier. Ubu koko tere nari. Zinaga ari toilette. Narimerewe nabi nuko. Iyo ujya gutira urufunguzo. Narimerewe nabi rwose nuko ngirira Imana. Ariko ubundi ubu ufite cece. Uwaguha igihano ngo wakoropa wakoropa. Nuko ngirira impuhwe nukuri. Nze mpamagare Sofia mubwire uburyo kiri kunyara mu nzu. Oya nukuri ariko uyu mwana ari kureba ikira. Ari kureba ibintu umuntu mukuru. Aha. Oya nukuri kwe mwana uyise kandi nuwahe. Ni amakuru ufite. Muri quartier haje umusazi. Uyu ni umusazi se. Yego ko. Oya kandi barara umusazi. Papa wanuzi. Papa yes. Papa nese yasaze ryari uyu. Umva. Yaje aje gusura umukobwa we hararuguru. Uri kunyumva? Ngo agenda agiye gutembera ngo agiye kuratere naranago oya nunkoreho umaze kunyara muri quartier turongera tugarure umva nyine oya ndagura akantu gura akantu tere ndakagura ndagutamo do narayakoreye humura mvuye usiko mvuye muri Amerika do ariko Amerika y'umuntu ujya kunyara muri quartier hano ni muri Dobandi hano ni muri hano ni Kimisagara reka nguhe bibiri basi nguhe bibiri ubundi Yewe uraje ngo hari umutima mubi. Yewe. Tere na mutima mubi. Ubu ntabwo uri buguremo agafanta. Fanta. Hajya Primus igeze kurangaye ku cyabiri. Asigaye ndayese nge nywa za nzoga zirenze 80,000 ntabwo nyanywa twa Primus. None ukaba umaye bibiri. Oya tere nyine. Ukaba umaye bibiri. Turaza gusohoka kuse ubu koko wagiye ushima koko. Mwagiye mushima. Ngahe rero nguhaye koko ubu ntabwo bigushimishije. Nizere kuri buze kuma yandi. Weho ndaguhaya ndakotere nyine nawe ushaka kuza ko winkora hose. Akuseka ibi ni ibiki? Situbaye inshuti nose ngwandi. Mereza ya base. Ariko ngo ibindi bibiri nta bibi. Nsigaye 500 amafaranga yose ari kuri banki. Ngo iza 500. Nibiri mbura ama shade. Oya she oya no busarize ngo warasenze uburi cyubonye. Wowe shaka umunsi tukiguze. Igikize. Tubicuti nyine turebe ukuntu ngese ubona nta kintu wakwibwira utari kunkoraho winkoraho igisukuza amafaranga gihagaze wowe nanaguhaye kugisukisha rega nta kibazo subizi se mva nuyama nyine hari ribisi gaterereka nguhe basi tere rwose ubu ubu ndategereje nako mfite andi kuri konti reka nkwereke sigo akira nabi bibiri gandi nemererwe kuguta naya yazana ariko ubundi se hari ujya ukandagira inyanya z'abandi nguri zigama ndakoresha konti ndakoresha yo mfite kuri telefone nta kibazo nta kintu wakwibwira utari kunkoraho.